kuwasuhuza neza abakunzi ba Rwanda update aho muri imico bitandukanye byisi yose nkaho nongiye kuwasuhuza kandi nkomeza kwifuriza amahoro n'imigisha mu bikorwa byanyu bitandukanye ngira ngo nkomaje kumenyera rero ni yacu no yanyu ni Rwanda update twa togezo byinshi bitandukanye babigenda bivugirwa hirya no hino ku isi yose kandi muri ino bihe twibuka dukomeza kuba hafi inshuti abavandimwe imiryango yose bazaba muri genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 dukomeza kuba hafi kandi by'umwihariko dukomeza kubihanganisha muri ino bihe twibuka ku nshuro 25 inzira karengane zazize genocide yakorewe abatutsi muri mata 1994 dukomeza kuba hafi kandi abamuri rusange nk'abanyarwanda dukomeza kuwafasha uko dushoboye kose rero ngira ngo ni mu minsi yashize twagenda batubwira benshi bagenda bagaragarwaho ingengabitekerezo ya genocide ku munsi w'ejo ku itariki 11 z'ukwezi kwa kane Nyabugogo hakaba haragaragaye umusekirite nanone wavuze amagambo yuzuyemo ingengabitekerezo ya genocide. Umusekirite rero mu isoko rya Nyabugogo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali yabwiye umuntu bari kumwe ko yamutemagura ndetse n'intebe yicaye akayitemagura bituma abantu 17 bose bahungabana bikomeye cyane ndetse bakaba bamaje no kujyanwa mu bitaro bikuru bya Muhima kuri uyu wa nero tariki 11 mata 2019 nibwo umusekirite yashwanye n'umuntu bari kumwe ndetse avuga amagambo yuzuyemo ingengabitekerezo ya genocide. Amakuru aravuga ko rero wavuze aya magambo yise yishikiriza urwego rukuru rw'ubugenzacyaha RIB ndetse n'isoko rya Nyarugenge rikaba ryafunzwe byagateganya. Amakuru rero dukesha bari bahari nuko ngo inandaro y'ikibazo hari uko abantu bari batangiye kwimura intebe mu mwanya wazo noneho umwe akavuga ngo munsi bize intebe yanjye nibwo rero no umusekirite yamubwiye ko yatemagura ino ntebe ndetse nawe byanarimba akamutemagura wabwiwe aya magambo ako kanya yise ahungabana ndetse n'abari bahuruje baje kureba nabo barahungabana. Ndayisaba Marivia ni umuyobozi w'akarere ka Nyarugenge wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage yageze aho akaba yageze aho bibyabereye ashishikariza abaturage kwirinda kuvuga amagambo ahungabanya bagenzi babo ndetse anavuga ko akarere ka Nyarugenge kagiye gukomeza kwigisha abaturage by'umwihariko bagiye gukora uko bashoboye rero kugira ngo ibi bintu biri gukomeza kuba muri kano karere ka Nyarugenge by'ingengabitekerezo bareye uburyo babirwanye babigisha bikomeye. Dukomeza kwibutsa ko kandi abantu 26 bose mu karere ka Nyarugenge bamaze kugaragaraho ingengabitekerezo ya genocide ngira ngo ni mu minsi yashize twabwiraga ko 24 bose bataye muri yombi bubaka mu gihe abandi bibukaga ndetse muri bibuka n'umuganga wahoze avura mu bitaro bya CHUB uretse gutabwa muri yombi rero azira kujya gusoma iby'agatabo kavugaga kuri revolution ya MRND mu gihe abandi bibukaga avuga ko ashimishijwe no kuba Habyarimana yari umuyobozi kandi ngo yaramugejeje kuri byinshi byose akaba ari ibintu yavugiye mu ruhame abandi bibuka ndetse yihaye n'ijambo ni byinshi rero biri kugenda bivugwa muri ino minsi ni byinshi birimo kugenda biba turagaruka mu kanya tubageza izindi breaking news ni Rwanda update mukomeze rero kwibuka mwibaka nk'uko insanganyamatsiko y'uyu mwaka bidushishikariza kandi mukomeze mugire ibihe byiza mu bikorwa byanyu bitandukanye bya buri munsi.